bantu banje bantu banje bantu banje mumeze mute mumeze neza murabizi iyo mumeze neza nanje mba meze neza nta kibazo gihari ndashima imana nta cyo complaining kabisa nta cyo nshinja gitari meze neza rwose abantu bari kicukiro abantu bari igasaba abantu bari nyarugenge mumeze mute abantu bari nyamirambo abantu bari gikondo abantu bari sonatibe abantu bari kimironko iyo mvuze ikigali rero mba numva mpise mfatwa n'ibintu ntazi ntakumbuye cyane indwe mu meze neza abantu bari mu majyepfo mu majyaruguru birasirazuba ndi burengera bwaryo ndabashuhuje abantu bari Burundi namwe mugira amahoro abanyarwanda bari impande zitandukanye zise bakunda kurikira no channel ndavuga abantu bari Iburayi abantu bari muri Canada abantu bari hano muri Amerika ndabahaye yambo ndabashuje cyane nubwo tujye kwinjira mu gihe kigoye tujye kwinjira mu gihe cy'icyunamo aho ubuzima buba mumeze nk'ubwahagaze mu gihugu twese tuba turi focus no kugira ngo twibuke inzira karengane zajije genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu gihumbi kimwe 1994 rwose iyo igihe kigeze umuntu aba yumva kabisa bitameze neza ariko kubw'Imana ibi bintu tuzagerageza kubivamo rwose kandi tuzaba turi amahoro anyway mumeze neza nta kibazo mufite ubu rero nje kubabwira ku bintu bibiri nje kubabwira ku kintu bita green card n'ikintu bita ubwenegihugu ibyo ni ibintu bibiri nje kubabwira ikintu cyitwa green card n'ikintu bita ubwenegihugu ukuntu biza gukurikirana ukuntu biza gukurikirana ukuntu bishobora mbega green card za ryari ubwenegihugu buza ryari ubwenegihugu baryari bukorerwa ryari n'iki gishobora kubumpesha byihuse urumva ibyo byose nibyo ngiye kukubwira icyo ufite gukora rero wowe ukibona ino channel iyi channel ni channel y'umugisha ni channel ushobora kwigiraho ibintu byinshi bijyanye no n'uburyo umuntu yagera muri Amerika bijyanye n'uburyo umuntu yagera muri Canada bijyanye n'uburyo umuntu yagera ahantu hatandukanye hose ku isi uvuye mu Rwanda especially ndetse no mu Burundi cyangwa se n'umuntu wese wumva uri mu kinyarwanda nkoresha uwari we wese ashobora kunyumva akumva ko hari ikintu ino channel imumariye nimba rero uri mushyashya icyo ubuze gukora urakora subscribe then ugira ute utangire gukurikira ibiganiro byose nzajya ngeranyoza hano ni biganiro bizakubaka ureke bya bindi mwirwa mureba rimwe na rimwe bibikontaininga ariko bidafite amasomo akomeye aguha bidafite icyo bigufasha bidafite icyo bikubaka yes ni byiza kubireba ariko nanone ugomba kureba ni ibintu biri too serious ibintu bimeze neza so ino channel rero ni umuryango ku bantu bashyashya kuro subscribe uyu ni umuryango mwiza cyane kandi ndabashimira cyane mwabonye ko twamaze kugira 50,000 dukomeze tubwira abandi baze barebe ni ibintu byiza kandi byiza cyane nurangiza gukora subscribe rero urajye no kuri Instagram kubera ko ino channel ifite na Instagram yayo uragenda usakinge Serge Seba kuri profile yaho hariho akadrapo ka Amerika hanyuma following cyangwa se umbaze ikibazo cyose wifuza kubaza bitewe n'ibiganiro uzaba warebye munsi cyangwa se bitewe n'iki kiganiro tubashije ku uploading right now hanyuma rero ibyo bintu nje kubabwiraho ni ibingibi rero ni green card then ubwenegihugu ujye ukina green card lottery warangiza ukaba selected iyo urangize kuba selected procedure narazibabwiye murazumva kuzuza DS ugashaka ibyangombwa ukajya muri medical check-up ukabona visa ukajya muri interview ukabona visa iyo umaze kubona visa baguha visa y'umwaka umwe muri passport yawe bateraho visa y'umwaka umwe kandi muri umwaka umwe baguhereza amezi atanu kugira ngo ube waratravelinze waravuye mu Rwanda uza hano muri Amerika munyumve neza iyo umaze guteraho visa iyo visa y'umwaka umwe kugira ngo uve mu Rwanda baguhereza amezi atanu iyo utaje muri amezi atanu visa yawe ibiki iba expired so make sure ko ukimara kubona visa ushobora kurindira ugakora utundi tuntu twawe amezi atanu ariko iyo amezi atanu arangiye utaraza visa yawe itiba cancelled itiba expired ariko nizera ko nta muntu wagize amezi atanu ataraza icyo ni icya mbere ngiye kukijyaniraho n'ikindi kibazo umuntu yigeze kumbaza ntese
ngo ndashobora kuba mfite famiye twese twabonye visa nkayisiga nkabanza nkaza umugabo akabanza kaza muri Amerika agapagasa kuko guhaguruka Kigali muri famiye na amafaranga menshi bisaba ubushobozi buhagije umuntu arambaza rero cyangwa se nabantu barambaza cyangwa se nawo nimba rufite icyo kibazo iyo mumaze kubona visa nkuko mbibakubwiye ubu ufite amezi 5 muri amezi 5 rero ubaye ufite tike yawe wenyine urashobora kuza ukaza muri aba mezi 5 nziko wabonye akazi ugapagasa vuba ukupagasa ari nako uyegeranya ukohereza famiye yawe tike bakaza bakagusanga yes birashoboka cyane wabasiga mu gihe kitarenza amezi 5 ugapagasa warangiza kupagasa ukohereza tike famiye yawe then kaza icyo cyumvikanye niza ko abantu bakibazagaho cyane bacyumvise icyo kive mu nzira ikintu kinzanye ntago ari gusubiza ibibazo byinshi nuko gusara nari ngaciyeho kugira ngo mbashe gusobanura umuntu kuko nabonaga nyandikira message nyinshi anyway icyo ngiye kirangire icyo nshaka kuvuga ni ikintu kijyanye na nubwiye na green card ndetse n'ubwenegihugu ubundi Amerika iri mu bihugu 10 bya mbere ku isi bifite passport iri very powerful passport is very powerful ni passport iguhesha uburenganzira bwo kutravelinga mu bihugu byinshi utarinze usaba visa iri mu bihugu 10 ariko sicyo cyambere za France zirahari zifite passport ikomeye cyane aba Japan barahari bafite passport ikomeye cyane aba Birigi barahari bafite passport ikomeye cyane urumva so America ntagari ya mbere iguhesha uburenganzira bwo kwinjira mu bindi bihugu udasabye visa oya hariho abafaransa hariho ababirigi hariho za Norvège urumva na bihugu bifite ama passport akomeye cyane so iyo umaze kugira muri Amerika rero wamaze gutsindira green card ukabura hageze ushobora kwibaza ati se niki kintu nakora kugira ngo mbone ubwenegihugu vuba bigenda gute kugira ngo mbone ubwenegihugu ushobora kubyibazaho gutyo tega amatwi ugumve nuvuga ngo ubwenegihugu bwa Amerika kuri green card lottery iyi ngiyi nkunda kuvugaho cyane bifata imyaka 5 bifata imyaka 5 kugira ngo ubone ubwenegihugu kandi muri iyo myaka 5 ikuzura utarasohotse mu gihugu ushobora gusohoka mu gihugu ukamara amezi 3 ntarenza amezi 3 mbega muri iyo myaka 5 ubwo ni mu baramezi murasanga imyaka 5 ishobora kuba ifite urafata imyaka 5 kuri 12 ni amezi 60 uri mu gihugu amezi 60 uri mu gihugu nise nibyo ra amezi 60 uri mu gihugu utaratravelinze mu gihe kirenze amezi 6 muri amezi yose imyaka 5 wemere kwa applyinga so wemere kwa applyinga ubwenegihugu iyo maze kwa applyinga ubwenegihugu ukora iki utangira kwiga barakwemera ugatangira kwiga kuko kububona hari test ugomba gupassinga ni test mu by'ukuri tabikomeye cyane umuntu wese abantu benshi barayipassinga niyo utazi icyongereza hari ama state amwe abyoroshya ku buryo bw'umuntu translator akagerageza kugusobanurira then ubwenegihugu ukabona ntabwo waba ukomeye as long as warangije imyaka 5 as long as udafite umuziro muri Amerika uwo muziro mvuga ni umuntu ufite ibintu by'amanyanga ni umuntu wagiye uvelinga amategeko y'umuhanda ni umuntu wagiye urwana ni umuntu usinda ni umuntu widafite ibyo bintu byose rero iyo ubikoze bakagufata iyo uvelenze umuhanda bakagufata bakakwandikira ticket police ikakwandikira ibyo byose bijya muri cyakiru nababwiye bita social security iyo wageze aha ngaha bahita baguhereza abantu bari hano ba muri Amerika yo baba byumva n'ibyo mbavuga iyo bigiyemo rero ni ukuvuga ngo ikintu cyose wa applying ikintu cyose ukoze kijya muri iyo social yawe rero nibyo bintu byo bya violence uri gukora bijyamo iyo police gufa cyangwa si ugeze imbere y'amategeko barabibona barareba muri social yawe bakabona ko hari ikintu kitagenda iyo rero wa applying ubwenegihugu bagasanga hari ibintu wagiye violating icyo gihe ntabwo bakubwenegihugu babona kudashobotse so niyo mpamvu iyo ukimara kubona green card yawe wageze hano muri Amerika uba ugomba kuba careful ukigengesera ukaba umuntu nyine muzima usanzwe biriya by'amayoga by'inyarugenge cyangwa se by'ahantu hose uturuka ukabanza ukabigabanya kuko ikizira muri Amerika ni ugutwara imodoka wo mu inzoga mana yanjye icyo kintu cyo kirazira kikanaziririzwa ntago ari nko muri Afurika bakudohorera hano kirazira kikaziririzwa kunywa inzoga warangiza ugatwara imodoka so ndimo ndavuga ikintu cyane cyane abajene bahurizaho cyane icyo kintu murakizi ko mugihurizaho
so ibyo bintu muzabisige muri Afrika ntibibaho hano ntibibaho so iyo maze kubona rero rotary iyo maze kubona green card rotary bageze ahangaha rero utekereje imyaka 5 ukabona kwa plan ngubye n'igihe ukora basobanurike and then bakaguhereza ariko hakaba izindi opportunities dishobora gutuma ubona ubwenegihugu bitarenze umwaka umwe bitarenze imyaka 3 bitarenze you know ushobora kubona ubwenegihugu bwa America utarinze no mana niyo myaka 5 ndaguha nk'urugero abajene bari munsi y'imyaka 26 iyo ugeze muri America ukumva ufite umwete ukumva ufite umuravu kujya mu gisirikare cy'America ukimara kwambara ukirangiza ikosi rya mezi I think na mezi niba tari 5 kuri 6 iyo urangiza ikosi ako kanya utarambara na uniform yabo mu buryo buri official uhita ujya kurahira kuba umunyagihugu wa America ni mu mezi iyo uri umujene utarengeje imyaka 26, 25, 27 yewe even ibisirikare byanga bigenda bitandukana hari n'abajya mu gisirikare bafite imyaka 35 ariko ntago bari gisirikare cyo official bigenda bisigana ariko gisirikare nya gisirikare ni umuntu utarengeje imyaka 20 I think 5 n'ujya mu gisirikare nya gisirikare rero nk'abajene ni 5 6 abajene mu kigero hano muri America ikintu cyambe nimba wifuza kubona ubwenegihugu vuba nimba wifuza guhita ubona akazi vuba biremewe 100% ko wakora iki ko wakwa planning kujya mu gisirikare urumva ufite green card biremewe cyane kandi iyo hageze ni gihe cy'amezi ni gihe cy'umwaka ugahita ubona iki ugahita ubona ubwenegihugu iyo ni inzira ya mbere ndimo ndihuta nkabwira abajene bacu abakobwa abasore bacu bifuza kujoininga igisirikare cy'America mu gihe bageze hano birashoboka cyane as long as ufite green card birashoboka ikindi kiza cy'igisirikare cyangwa nuko anytime ntagaringa bya bisirikare byo muri Afrika cyangwa se handi hano ahangaha iyo hageze igisirikare ni contract musinyiye contract mukavuga ati ngiyewe none ngiye kuba mu gisirikare igihe kingana n'imyaka 5 cyangwa igihe kingana n'imyaka I think ni 4 batajya munsi mugasinya kontra iyo musinyeye kontra rero iyi myaka irangiye ufite uburenganzira bwo kuvuga ati njye gisirikare ndagisheshe nkivuyemo hano igisirikare ni contract igisirikare ushatse ukivamo nta muntu kujya hejo nta muntu kukurikirana nta kibazo cyo gihari so abajene bazifuza kukijyamo it's okay uzabaza muri state yawe iyo requirement izo requirement nkubwira impamvu nkubwira muzabaza state wagiyemo means ko hano muri America ama states is like ni nk'ibihugu igihugu aba state bari ahantu hanini cyane nka Ohio yo ari igihugu kimwe Texas ari ikindi gihugu Arizona ari ikindi gihugu ari ahantu hanini cyane ku buryo rimwe na rimwe ubusanga amategeko ya hano ndi n'amategeko ya Texas rimwe na rimwe bidahura muri urwo rwego rero aho uzajya uzabaze uburyo bikorwa nimba ushaka kujoininga igisirikare iyo ukijoininze ubwenegihugu ni automatic as long as warangije ikosi icyo ni ikintu cya mbere ikintu cya kabiri gishobora kuguhesha ubwenegihugu vuba utarinze gutegereza imyaka 5 kurongora umukobwa cyangwa se umukobwa kagashakwa n'umusore ufite ubwo bwenegihugu bari hano muri America ugashaka umugore utuye hano muri America ufite ubwenegihugu nawe umusore ugashaka umukobwa wa hano ufite iki ufite ubwenegihugu ibyo byo bitwara imyaka 3 yonyine 3 iyo washatse umukobwa ufite ubwenegihugu niyo washatse umusore ufite ubwenegihugu iyo mushakanye wowe utabufite bigutwara imyaka 3 yonyine ntago bigutwara 5 kugira ngo ubone ubwenegihugu ako kantu murakumvise gushaka umukobwa ufite ubwenegihugu hano muri America no gushaka umusore ufite ubwenegihugu hano muri America iyo ugeze muri America cyangwa se uhari iyo umaze gukora ubukwe wowe gutwara imyaka 3 ori yo kubitana
ibyo ni igihe uri hano muri Amerika muri hano mwembi even if kuri ba bandi mujye mubona abantu baza gushaka abakobwa ba hano cyangwa se abasore baje gushaka abasore abasore bashaka abakobwa mu Rwanda mujye mubona ukuntu babikora nuko uvuga ngo umukobwa utuye hano muri Amerika ufite imyaka ufite ubwenegihugu akaza gakora ubukwe n'umutipe ufite umutipe wo mu Rwanda iyo uwo mutipe aje muri Amerika iwe bimutwara nawe imyaka 3 kugira ngo ubone ubwenegihugu ntago bimutwara 5 nawe bimutwara imyaka 3 ntago bimutwara 5 wabo uri hano muri Amerika ugashakana n'umukobwa ufite ubwenegihugu ni 3 waba uri umusoro kavano kaje gushaka umukobwa wo mu Rwanda uwo mukobwa iyaje nawe bimutwara imyaka ingahe 3 kugira ngo abone ubwenegihugu ndizera ko muri kubyumva ni ukuvuga ngo hari opportunity ebyiri zishobora kugabanya imyaka yo kugira ngo ubone ubwenegihugu ya mbere ni ukujoininga igisirikare cya Leta Zunze za Amerika cyangwa se kugetinga marriage n'umuntu ufite ubwenegihugu bwa Amerika utitaye ahariho yaba mwaba muri hano mwembi muri Amerika mugashakana ufite ubwenegihugu aguhesha amahirwe yo gukorera ubwenegihugu ku myaka 3 waba uri mu Rwanda ukazaza bigutwara amezi 3 ntabwo bigutwara imyaka 5 ndakeka ko mukamukumbisha hari abantu bajye bavuga ati Serge ko tujye tubona abantu baza gushaka abakobwa hariya mu Rwanda cyangwa se bakava bavuye hano bakajya mu Rwanda nese babona na gute babaziranye gute rega nkubwire isi yabaye zero abantu baramitinga bakamenyana bamara kumenyana bagapanga ibyo bintu by'ubukwe abantu bagashakana niza za social media zateye abantu baramitinga baka kuri social media mugateritana bikagenda neza mukamwashakana ikibazo gihari ikibazo gihari cy'abanyarwanda nuko rimwe na rimwe iyo wabonye nk'umusore wa hano cyangwa se umukobwa wa hano icyambere ukora wowe utangira kumubwenda muhuriye kuri za Instagram cyangwa za Facebook cyangwa se ahandi hano kuri social media cyangwa se n'umuntu uguhuje nawe cyangwa se mumenyanye mu buryo butunguranye ikibazo cyo muri Afrika kandi nicyo kibazo abantu ba hano bakunda kugira ugasanga nimba bamitinze n'uwo mukobwa kabiri kangahe atangiye kumwandikira ngo namuha amafaranga kahise mujye mwiyubaha kamyana gatatu kangahe urazi ngo telefone yanjye yamenetse urazi icyo gihe iyo ukoze iyo gukora nk'ibyo bintu abo basore cyangwa se abakobwa mama mugutereta babanyuzemo amaso baravuga ati sono bantu bafite ikibazo ibintu birasita cyane so guys mujye mwiyubaha iyo mu mitinze n'umukobwa swat kuri Instagram swat kuri Facebook swat na hano muhuriye ni group mwahuriyemo mukamenyana mukabinshuti mugatangira kudatingana mujye mumenya uburyo mutwara ibintu byanyu so nimba umuntu ari uwa hano ekishwa kuta komeza kumugaragariza nkaho uri umuntu w'umushonji nkaho uri umuntu ufite iki kibazo simbigisha ne no gutereta ngo abasore me reka tubireke bible ariko ntago bikuye uko abantu bakundana bakanabana kandi barahujwe na social media birahaba cyane ijana ku ijana birahaba ariko ugomba kuba attentive cyane kubera ko izi social media yureba umuntu kuri Instagram ya mafoto mujye mubona hari giye mukubitanya ubona atari we rero mamukwiye kwitonda nimba wakunze umuso wakunze umukobwa biba byiza ngiye nk'inama nakugira kugira ngo wiyangaje gushakana nawe uko mwabanza kumitinga kuko urugo ntago ari ikintu cyiza ngo gite ntago ari bya bintu byo kubakira mu kavuyo urugo ni ibintu bisaba kwitonda you know bisaba kwitonda cyane so guys mujye mugerageza rwose ni mu meetinga nabo basore nabo bakobwa mujye mugerageza mu yubahe mutagaragaza inzara iri Nyarugenge mutagaragaza inzara iri aho I Burundi actually nabo bajene bacu rimwe na rimwe nta n'inzara baba bafite urumva ariko mujye mugerageza rwose mwihagarareho mu chatinge mukamagarane mbega muvugane neza igihe cyo kumusaba amafaranga n'ikigere n'imari ufite uzaya musaba ariko pana guhita wihutira urazi telefone ngiye yamenetse utubazo twinshi ibyo bintu ntago bikora mujye mugerageza social media yarabyoroheje muramitinga mukamenyana bikagenda neza nta kibazo gihari anyway ndizera ko mubyumvise kandi ndizera ko biza kubagirira akamaro
cyane cyane abajene uyu munsi mvuze mu buryo bwikwihuta cyane kugira ngo ngereze nchangamura abajere rimwe rimwe hari umuntu wanyandikira ambwe cyenje ari gihe byo biboringa udushyiramo nakantu kameze ukuntu yes niko bimeze abajene ibinyarugenge mujye mwihangana mu dating abakobwa ba hano mu buryo bwiyubashye apana gukute urabona inzu yanjye rent yarangi ibaze none ugutereta umukobwa uzagira umugore utangiye kumubwira ngo rent yarangi byo bintu birasekeje cyane cyangwa ukabona umutipe akundanye umusore wahana akundanye n'umukobwa w'inyarugenge ugatanya abakobwa ikintu cya mbere ibazo bagira ni amatelefone ukumva urabona sheri telefone yanjye yamenetse telefone yanjye byagenze gutyo bayibye urabona imisatsi after week imisatsi uko ukomeza kumwaka amafaranga ukomeza kumwereka uburyo usonzi amafaranga niko agenda kunyuza mu ijisho avuga ati uyu muntu ntagashobotse uyu muntu ntagari umugore. So you guys, iyi social media ni nziza ndetse n'uburyo bwose mwahuramo ni bwiza ariko mbere yuko mufata umwanzuro wo kubana n'umuntu mujye mubanza mugire gute mujye mubanza mubitekerezaho icyo ni cyambere icyakabiri nimba umwitinze n'umuhungu kuri social media cyangwa se nimba umwitinze n'umukobwa hehe wahanuye muri Amerika wo kaburi muri Afrika make sure ko utagaragaza inzara utagaragaza ubutagaragaza ubuninja niko nabyita utagaragaza ibintu bitameze neza iyubahe apari ibintu byo kumwaka amafaranga apari ibintu byo kumwa byo gukomeza umustressa no iyubahe mujye muganira neza mumenyane wihagarare nk'umuje yese ndabize muri Afrika ndabize mu Rwanda ndabize ahantu hatandukanye ikibazo cy'inzara kirahari ariko nanone nimba uri gudetinga umukobwa wa hano cyangwa se umusore muri iyo umukobwa uri muri kuganira n'umuhungu wa hano iyubahe ntugaragaze icyo ukeneye ntugaragaze inzara cyane just calm down detingane igihe cyo kuzabonana ngiye nkonse y'abantu ko before yuko bashyingiranga baramenyanye ku ma social media cyangwa hari umuntu wagize wabahuje before you guys mujye mushaka uburyo mwanza ku meetinga nimba mumaze imyaka ibiri muvugana cyangwa itatu kumva mwarakundanye bien mujye mubanza mu meetinge ushobora kuzahura na wa muntu wirwa ubona kuri social media ugasanga siwe completely yarahindutse so mujye mubanza mu uganire mumenyane nibyo byiza. Thank you so much guys. Imana ibarinde, Imana ibampere umugisha. Ndabakunda cyane. Subscribe please. And then uje kuri Instagram usearching Serge Seba uko byanditse kuri channel and then agaflag gahari, aga profile hari na agaflag ka America. Then just we follow when you kujya mujye menya amakuru agezweho. Ntaribagirwa hara bya bintu byo muri Canada byo gutwara famiye. You guys abantu barimo kubona visa pay abantu barimo kubona visa pay abantu babikoze imbere nyine babimenye imbere barimo kubona visa ubu tuvugana kuri channel yacu hamaze kujoininga abantu 13 nibamaze kujoininga rero nawe nimba wifuza ko wajye gutura muri Canada n'umuryango wa mu buryo gukora hari requirement kigano nagishize hasi as long as ufite uzi gufuga igifaransa ukora mu bintu by'ubuganga by'ubuganga nibyo requirement cyane ikindi uri umuntu uzi gutwara ibintu by'amakamyo ikindi uri umu engineer nibyo bintu bisaba ufite n'amafaranga afatika ku muryango ikiganano naragikoze hasi murakibona bigaragara nk'abinga urakibona hasi naragikoze bihagije ku muntu ufite amafaranga ye ku muntu uwize ibintu by'ubuganga ku muntu uzi ibintu byo gutwara amamodoka amakamyo ku muntu umu engineer biroroshye cyane kujya gutura muri Canada n'umuryango wawe ariko bigasaba amafaranga menshi pe menshi narabivuze hasi muragenda mubikurikire ndivuga gutya kuko nzi ko hano hari abantu bankurikira badafite ubushobozi ariko nanone sinibagiye ko hari abandi babufite so urajya hasi ukurikira ikiganiro neza birashoboka cyane birashoboka hanyuma Green Card Lottery result harabura ibyumweru bibiri byonyine ni itariki enye z'ukwezi kwa gatanu ama result agasohoka narababwiye ngo umuntu wese uzabona ko yabaye selected ukibona text me utitaye ku bushobozi bwawe utitaye ku umuntu host ufite as long as wabaye selected kuko hano hanze nubwo isi yahindutse ariko haracyari abantu bazima bashobora kushobora kuvuga ngo uyu muntu yavuze umuhost mbabarira umufashe cyangwa se ya cyangwa se nayo mafaranga nka tukagereza ugakora ubuvugane ubuvugizi tukagereza why not birashoboka wasanga yes.
ukimenya ko baye selected uzanyandikira ariko simvuze ngo ntanga ntago ntanga amafaranga sintanga amafaranga icyo nkora icyo nkubwiye gusa nubona baye selected uzanyandikire ibindi bisigaye inyuma tuzabivuganira inbox njyewe nawe thank you so much imani barinde